left my body, it didn't hurt. And when I took that last breath, it was like... Igihe nasohokaga mu mubiri wanjye ntawabare numvise. Igihe nahumekaga umwuka wa nyuma, byari nkaho aribwo natangiye guhumeka neza bwa mbere. Numvise ari ibyiyumviro byiza cyane, byuzuye ibyishimo bidasanzwe. Numvise ari njye nyirizina, nkaho aribwo nari menye uwo ndiwe by'ukuri. Numvaga ntagifite imipaka, nkaho nagutse. Narebaga ibintu byose biri kuba nkaho ndeba filime. Nabonaga ambilansi igiye kuhagera hafi aho narindi. Bashize umubiri wanjye ku ngobyi, batangira kugerageza kunkoraho ngo bansubize ubuzima. Nabirebaga byose nkaho ndi kure gato, kandi numvaga nishimiye uburyo abo bantu bitaye kuri njye nubwo batari banze. Natangiye kureba umubiri wanjye, numva nshimira Imana ko nawugeze. Nishimira igihe nabonye cyo kubaho. Ariko nanone numvaga uwo mubiri atari wo wanjye nyirizina. But that's not really me. People, no stoplights in town or anything. You didn't lock your doors. Nitwa Erika Makenzia. Navukiye mu gace kitwa Arapaho muri Nebraska, umujyi muto utuwe n'abantu barenga 1000 gusa. N'ahantu hatagira amatara yo ku mihanda, abantu bafungaga imiryango kuko bose baziranye. Nakuze nshobora gukora ibikorwa bitandukanye nashakaga. Nari mu itsinda ryandikaga mu kinyamakuru ku ishuri, nkiri mu makinamico no mu matsinda y'umuziki. Ariko nageze mu mashuri yisumbuye, natangiye guhangayikishwa cyane nuko ngaragara. Natangiye kwishyiraho igitutu gikomeye cyo gushaka guhinduka uko nsa kugira ngo abantu banyemere. Natangiye kugira ikibazo cyo kwanga uko mbona umubiri wanjye, gerageza kuwuhindura kugira ngo nkundwe n'abandi. Ibi byaje kuvamo indwara yo kwicisha inzara no kuruka, bulimia. Nkiri muto cyane, mfite imyaka 12 gusa. Ubwo nakuraga ngashyingirwa nkabyara, nagumanye uwo muco wo kumva ntameze neza bihagije. Akazi kanjye ka mbere mu buvuzi nyuma yo kurangiza amasomo kari mu bitabo byandikiraga abantu imiti ifasha kugabanya ibiro. Iyo miti yari imiti nyabutabire gikomeye cyane gituma umuntu atarya cyane kandi ntagire ibitotsi. Sinari nzi ko iyo miti ishobora guteza ubusinzi bukomeye ku buryo uyikoresha yiyoboka. Narayikoresheje igihe kirekire cyane, hafi imyaka 9. Nyamara yari igenewe gukoreshwa amezi make gusa iyobowe na muganga. Ingaruka zikomeye zayo nuko ntari nkirya neza kandi ntagisinzira. Umubiri wanjye watangiye kugira ibibazo bikomeye cyane mu guhumeka. Hari nijoro nararyamaga nkumva mpumeka nabi cyane, nkumva ibihaha byanjye bisa naho bitakibasha gukora. Hari ngiye nazindukaga mu gicuku nkora ibikorwa bidasanzwe kubera kudasinzira no kutarya, nkacukura mu gikari mu gicuku cyane nijoro nta mpamvu ifatika. Umugabo wanjye yari afite impungenge nyinshi, ariko nyimuhisha ikibazo cyanjye kuko nari mfite isoni nyinshi. Umunsi umwe umugabo wanjye yaranyicaje ambwira ko tudashobora gukomeza gutya kuko ubuzima bw'umuryango bwari buri mu kaga. Yambwiye kujya kuruhukira muri hoteli kugira ngo nshobore gusinzira neza. Nageze kuri hoteli imwe nsanga yuzuye, ntibari bafite icyumba. Natangiye kumva ndi hafi guta ubwenge kandi numvaga mpumeka nabi cyane. Nasabye Imana ngo imfashe kugera ku yindi hoteli iri hafi. Nagezeyo ninjiye mu cyumba, ntekereje kwiyuhagira amazi ashyushye kugira ngo nduhuke, ariko numva ubwoba bwishe ko nshobora guta ubwenge mu bwogero nkapfiramo. Nahise nsohoka niruka nta nkweto, nta ndangamuntu, nta mfunguzo z'imodoka. Hari umugabo wari hafi kungonga n'imodoka, ahita aza kumfasha. Yafunguye imodoka ye, mbona ku ntebe hariho Bibiliya. Numvise mu mutima wanjye ko ari ikimenyetso kigaragaza ko Imana iri kumfasha. Yanjyanye ku rusengero rwe aho pasiteri yagerageje kumfasha. Pasiteri yambajije niba nemera Imana. Nagerageje kuvuga nti nizera Imana. Mvuze ayo magambo numvise umwuka wanjye umvuyemo burundu, maze numva nsohotse mu mubiri wanjye. Numvise meze neza cyane, numva nshobora guhumeka neza kurusha mbere hose. Numvise nuzuye urukundo rwinshi cyane. Numvise hari umumarayika hafi yanjye unyuzuzamo urukundo rwinshi cyane. Natangiye kuzamuka mu muyoboro wuzuye urumuri ku muvuduko ukomeye cyane. Naje kumva ndi muri presence y'Imana. Numva ndi mu rugo nyarwo, aho numvaga ari iwacu nyakuri atari kwisi. Numvaga Imana insubiza ibibazo byose natekerezaga. Nabonye ubuzima bwanjye bwose busubirwamo nk'inkuru kuva nkiri uruhinja kugeza ndi mukuru. Imana ntiyanciye urubanza, ahubwo yanyeretse urukundo rwinshi cyane. Namenye ko urukundo ari rwo rufite agaciro gakomeye kurusha ibindi byose.
Imana yanyeretse ko ibikorwa bito byo gufasha abandi bifite agaciro kanini cyane kurusha uko tubitekereza. Yanyeretse ko abantu bahawe impano zitandukanye zirimo kwihangana, ubwiza bwo mu mutima, ubumenyi n'ubwenge. Nabonye isi imeze nk'iri gushya, mbona imyuka y'abantu izamuka ijya mu ijuru. Imana yambwiye ko abantu bahawe impano yo guhitamo, kandi ko buri muntu yahitamo kwakira urukundo rw'Imana. Hanyuma Imana yambwiye ko ngomba gusubira ku isi, kandi ko nzahabwa impano zo gufasha abantu benshi. Numvise nsubiye mu mubiri wanjye nyine mu bitaro. Uwo mugabo wanjye yari hafi yanjye, yishimye cyane ko nkiri muzima. Nagerageje kuvuga ibyo nabonye, ariko sinashobora kubivuga. Nifuzaga kubwira abantu ko nabonye Imana. Nifuzaga kubwira abantu bose ibyo nabonye, ariko nta jwi nari mfite. Nageragezaga kuvuga, ariko nta magambo yasohokaga mu kanwa kanjye. Abaganga bambwiraga kuruhuka, bambwiraga ko nkeneye kongera imbaraga. Nyuma gato muganga yinjiye mu cyumba ambaza uko meze. Nashakaga kumubwira ko kanya ko navuye mu ijuru, ko nabonye Imana, ko hari ubutumwa mfite bwo gutanga. Nagerageje kumubwira nti nagiye mu ijuru, nabonye Imana, mfite ubutumwa nagombaga kubagezaho. Muganga yahise atungurwa cyane, mu maso ye harahinduka, asa n'utiteguye kumva ibyo mubwira. Yahise asohoka vuba cyane. Nyuma y'igihe gito hagarukanye n'umuforomo hamwe n'umugabo wanjye, bambwira ko bishimiye cyane ko nkiri muzima. Nyuma yo gukira natangiye gutekereza cyane ku byo nabonye. Ikintu cyankoze ku mutima cyane nuko Imana itancira urubanza nk'uko nabitekerezaga nyiri mu isi, ahubwo yuzuye urukundo rwinshi cyane. Namenye ko abantu tumara igihe kinini twiciraho urubanza ubwacu, twibwira ko tudahagije, ko tudakwiriye gukundwa, cyangwa ko tudafite agaciro. Ariko ibyo nabonye byanyeretse ko Imana itareba umuntu nk'uko abantu bamureba. Imana ireba umutima. Imana iha agaciro ibikorwa bito byo gukunda no gufasha abandi, nubwo abantu baba batabyitayeho. Urugero nabonye ni igihe nkiri umwana, nagiye gusura umusaza mu rugo rw'abageze mu zabukuru, ndamuririmbira indirimbo Yesu arankunda. Nari naribagiwe icyo gikorwa kuko nabonaga ari gito cyane, ariko Imana yanyeretse ko cyari gifite agaciro gakomeye cyane. Ibi byanyeretse ko ibikorwa bito byo gukunda abandi bishobora kugira ingaruka nini cyane kurusha uko tubitekereza. Mu byo nabonye, numvise Imana imbwira ko buri muntu aza ku isi afite impano yihariye. Imana yambwiye ko yampaye impano yo kwihangana n'impano y'ubwiza. Mbere sinumvaga ndi mwiza kuko nagereranyaga ubwiza nuko abantu babona isura yo hanze, ariko nasobanukiwe ko ubwiza nyabwo Imana ibona ari ubwiza bw'umutima. Ni urukundo, impuhwe, imbabazi n'ubushake bwo gukora icyiza. Ibi byatumye numva nduhutse bwa mbere, menya ko mfite agaciro. Nabonye isi iri kure, mbona imeze nk'iri mu muriro. Natangiye kugira ubwoba bwinshi kuko nabonaga umuryango wanjye n'inshuti zanjye bari ku isi. Nabonye imyuka y'abantu izamuka iva ku isi ijya mu ijuru. Bamwe bazamukaga neza ntacyo babaye, ariko hari n'abasigaye inyuma. Numvise Imana ibabajwe cyane nabo bahisemo kutagira isano y'urukundo n'Imana. Imana yanyeretse ko yahaye abantu iyi mpano. Buri muntu ahitamo niba ashaka kwakira urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ni rwo rutuma roho ibona imbaraga zo kugera mu ijuru. Natekerezaga ko ngiye kuguma mu ijuru, ariko Imana yambwiye ko ngomba gusubira ku isi. Yambwiye ko izampa ubumenyi n'ubwenge kugira ngo nzafashe abantu benshi. Yambwiye ko nzakoresha impano yihangana, ubwiza bwo mu mutima, ubumenyi n'ubwenge kugira ngo mpindure ubuzima bw'abantu benshi. Numvise nsubizwa mu mubiri wanjye nkiri mu bitaro. Byari bigoye kongera kuba mu mubiri kuko numvaga aho narindi imbere hari heza cyane. Nyuma y'ibyo byose natangiye kubaho mu buryo butandukanye cyane. Natangiye guha agaciro ibintu by'ingenzi kurushaho: gukunda abantu, kubabarira, gufasha abandi, kubaho ubuzima bufite intego no kwegera Imana. Namenye ko ubuzima ari impano kandi ko buri muntu afite agaciro gakomeye cyane. Natangiye gusobanukirwa ko urukundo arirwo rufite imbaraga kurusha ibindi byose. Ubu buhamya butwigisha ko ubuzima bufite agaciro kanini cyane. Butwigisha ko tudakwiye kumara igihe twiciye urubanza cyangwa twumva ko ntacyo tumaze. Ahubwo dukwiye kubaho ubuzima bugaragaza urukundo, imbabazi n'ineza. Kubwe ubutumwa bukomeye ni uko urukundo rw'Imana ruhari kandi buri muntu afite amahirwe yo kurwakira, kandi aho kurwakira ni muri Kristo. Nyuma yo kumva ubu buhamya, umuntu ashobora kwibaza ati, ese ibintu bivuze iki ku buzima bwanjye?
ukuri ni uko ubuzima bwacu bwo ku isi bufite iherezo, ariko biri twigisha ko ubuzima bw'umwuka budashira. Ibi nibyo bituma abantu benshi bashaka kumenya Imana no kwegera Kristo. Yesu Kristo yigishije ko ari we nzira ijyana abantu ku Mana, kandi ko abamwizera bahabwa ubuzima bw'iteka. Ibi si amagambo gusa, ahubwo ni isezerano ritanga ibyiringiro ku muntu wese wemera guhinduka no kwegera Imana. Kwakira Yesu si ukuba umuntu utunganye ku bwawe, ahubwo ni ukwemera ko ukeneye ubufasha bw'Imana mu buzima bwawe. Ni ukwemera ko urukundo rw'Imana rushobora guhindura ubuzima bwawe, rugatanga amahoro mu mutima no mu bitekerezo. Abantu benshi bagira ubwoba bwo kwegera Imana bibwira ko bakoze amakosa menshi cyane, cyangwa ko batari beza bihagije. Ariko ukuri ni uko Imana dushaka uko turi, ikadufasha guhinduka buhoro buhoro. Iyo umuntu yakiye Kristo mu buzima bwe, atangira kubona amahoro mu mutima, atangira kubona intego y'ubuzima, atangira kubona ibyiringiro by'ejo hazaza, atangira kumva ko atari wenyine, atangira kumenya urukundo rw'Imana mu buryo bushya. Ubutumwa bw'ingenzi ni uko urukundo rw'Imana rutatoranye, rugezwa kuri buri wese aho yaba ari hose. Niba wifuza kwegera Imana, ushobora gusenga mu magambo yawe bwite, ukabwira Imana ko uyikeneye, ukayisaba kukuyobora no kugufasha kubaho ubuzima bushimisha Imana. Intambwe ya mbere ni umutima wifuza kumenya ukuri. Yesu yavuze ko uje we atazamwirukana. Yivuze ko nta muntu umwe utakwaka imbabazi n'urukundo rw'Imana. Nubwo ubuzima bushobora kuba bugoye, hari ibyiringiro bishya biboneka mu kwizera. Ushobora kwakira Yesu uyu munsi, ugatangira urugendo rushya rwuzuye amahoro n'ibyiringiro. Mwakoze kubitega amatwi mu kiganiro, kabagejeje ku musozi urimo kucyumva. Niba ubutumwa bugukoze ku mutima, dusangiza igitekerezo cyawe mu gice cya comment. Tubwire icyo wize cyangwa uko wiyumva nyuma yo kumva iyi nkuru. Igitekerezo cyawe ni ingenzi cyane kuko gishobora gufasha n'abandi bantu gusobanukirwa kurushaho. Niba wifuza gukomeza kubona ibiganiro nk'ibi gufasha gukura mu buzima no mu kwizera, kanda subscribe, hanyuma kandi na notification bell cyangwa se icyo twita inzogera, kugira ngo utazacirwa n'izindi video nshya. Sangiza iyi video inshuti zawe n'umuryango wawe, kuko ushobora gufasha undi muntu kubona ibyiringiro bishya. Twishimiye cyane ko turi kumwe mu rugendo rwo gushaka ukuri no gukura mu kwizera. Imana igumugisha kandi guha amahoro mu buzima bwawe. Turabakunda kandi turabashimira cyane.